Bakristo bavandimwe, Kristo Yezu akuzwe. Nimunyemerere dusangire amasomo matagatifu Kiliziya umubyeyi wacu yaduteguriye kuri uyu munsi. Isomo rya mbere: bavandimwe, nimwibuke uko mwatangiye mukimara kubona urumuri, ukuntu mwarwanye intambara ikomeye kandi ibabaje, rimwe mushengurwa mu bitutsi no mu bitotezo, ubundi mwifatanya n'abagirirwaga ayo marorerwa. Kandi koko mwasangiye ububabare n'abafunzwe, mwakirana ibyishimo isahurwa ry'ibintu byanyu, kuko mwari muzi ko mufite ubukungu bwisumbuyeho kandi buzahoraho. Amizero yanyu ntagacogore, azabahesha ingororano ikomeye. Ubu icyo mukeneye ni ubutwari buzabafasha kuzuza gushaka kw'Imana no kuronka ibyiza mwasezeranyijwe, kuko hasigaye akanya gato, ndetse gatoya cyane, maze ugomba kuza akaza bidatinze. Intungane yanjye izabeshwaho n'ukwemera, nyamara niba inyuze ukwayo ntizongera guhimbaza umutima wanjye. Twebweho ntituri abantu bo gutezuka ngo bitume tworama, ahubwo turi abantu bafite ukwemera kuzaduhesha uburokorwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi: agakiza k'intungane gaturuka kuri Uhoraho. Iringira Uhoraho kandi ugenze neza, kugira ngo ugume mu gihugu kandi uhagirire amahoro. Nezezwa n'Uhoraho, nawe azaguha icyo umutima wawe wifuza. Yoboka inzira igana Uhoraho, umwiringire, nawe azakuzirikana, maze ubutungane bwawe abugaragaze nk'umuseke ukebye, n'ubutabera bwawe bumere nk'amanywa y'ihangu. Uhoraho niwe utuma umuntu ashingura intambwe, maze inzira anyuzemo ikamuhira. Iyo atsikiye ntatembagara, kuko Uhoraho ari we umufashe ukuboko. Agakiza k'intungane gaturuka kuri Uhoraho, niwe buhungiro bwazo igihe cy'amakuba. Uhoraho arabafasha akabarokora, kuko ari we bahungiyeho. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yezu abwirira rubanda mu migani ati: iby'ingoma y'Imana byagereranywa n'umuntu watera imbuto mu gitaka. Yasinzira cyangwa yaba amaso, haba nijoro cyangwa ku manywa, izo mbuto ntizihwema kumera no gukura, we atazi uko bigenda. Igitaka ku bwacyo kibanza kumera ingemwe, hanyuma zikagengarara, hanyuma imbuto z'ingano zikuzura mu mahundo. Izo mbuto zamara kwera, ako kanya bakazitemesha urusaruzo, kuko imyaka iba yeze. Yezu arongera ati: iby'ingoma y'Imana twabigereranya n'iki, cyangwa se twabivuga mu wuhe mugani? Bimeze nk'imbuto ya sinapisi ibibwa mu gitaka, ari ntoya kurusha imbuto zose ziba ku isi, ariko yamara kubibwa igakura ikaruta ibindi bihingwa byose, ikagira amashami manini, bigatuma inyoni zo mu kirere ziza kwarika mu gicucu cyayo. Nguko uko yabigishaga ijambo ry'Imana, abacira imigani myinshi iringaniye n'ibyo bashoboraga kumva. Kandi ntiyigishaga adaciye imigani, ariko abigishwa be akabasobanurira byose biherereye. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bakristo bavandimwe, amasomo matagatifu yo kuri uyu munsi aribanda ku bintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere ni ukwemera kwacu kuzaduhesha uburokorwe. Icya kabiri ni amizero yacu aduhesha ingororano. Icya gatatu ni ijambo ry'Imana ribibwa mu mitima yacu ku buryo bw'iyobera. Isomo rya mbere twumvise riratwibutsa ko ukwemera dufitiye Imana ariko kuduhesha ubukungu buhoraho. Ni intwaro ikomeye idushoboza gutsinda urugamba. Uko kwemera niko kudutera ubutwari, imbaraga no kwihangana, bidufasha guhora iteka twakira ubuzima nk'ingabire ikomeye y'Imana, kandi amagorwa, ibitotezo n'umubabaro duhura nabyo, aho gutuma dutezuka ngo tworame, bikadutera kwizera Imana tudacogora.
ubudacogora ni ukwihangana kwihanganira kwihangana. Bishatse kuvuga ati ndihanganye kandi nihanganiye ko nihanganye. Ese njye ukwemera n'amizero mfitiye Imana bimfasha kuyikomeraho no kwakira ugushaka kwayo ntayinubira? Ese bintera kwakirana ibyishimo ubuzima mbayemo kugera aho ndirimba nti kandi ibyo wampaye nubyisubiza, cyangwa se abantu bakabinyambura, nzakomeza nkwemere nk'Imana yanjye kandi ngushimire? Ese mbeshejweho n'ukwemera mfitiye Imana? Kwizera Imana ni intwari ikomeye y'umukristu tutagakwiye gutakaza kabone n'ubwo twaba mu magorwa akomeye. Mu Ivanjili Yezu aratwibutsa ko ijambo ry'Imana ribibwa buri gihe mu mitima yacu, kandi rimwe na rimwe rikera imbuto nyinshi ku buryo bw'iyobera. Yezu araduhamagarira kwizera ko iryo jambo rihindura ubuzima bwacu, nubwo rimwe na rimwe turyakirana uburangare n'intege nkeya. Nubwo rimwe na rimwe turyakirana uburangare n'intege nkeya, ntibikuraho ko rishora imizi kandi rigakura. Icy'ingenzi ni ukuryakira. Iyo umuntu yarangije uruhare rwe rwo gutera cyangwa kubiba, ugukura kw'igihingwa ntikuba kumureba. N'ijambo ry'Imana rikura kandi rigatanga imbuto kuri ubwo buryo. Iyo igihingwa gitewe kiba gisigaje gukura no kwera. Ibyo bice byose bigaragaza imbaraga z'Imana. Uyu mugani wa Yezu ugambiriye gutunga no gukomeza ukwizera n'ukwemera byacu, biduha kumva ko ijambo ry'Imana mu mitima yacu ryera imbuto kabone n'ubwo tutamenya kubisobanura. Bavandimwe, twiringire kandi tuyoboke inzira y'Uhoraho, kuko agakiza kacu kamukomokaho. Niwe uduha amahoro n'amahirwe, niwe uduha gutera intambwe mu kwemera urukundo no kwizera, niwe udufata ukuboko kandi akadukomeza. Nahabwe ikuzo iteka ryose. Nyagasani Yezu nabane namwe, ushobora byose nabaho umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.